Mukorera marido kuki mu muhanda, mukorera mu muhanda, mukorera ku marido kugira ngo tutabona ko amazu ahora ahinduka kubera musaba icumbi. Mwifunga ku marido mugiye gukora videwo kugira ngo ejo tutazabona inzu mwakoreyeho muhita iwanyu atariho mukoreye uyu munsi, mugakorera no mu muhanda kubera muhora mugenda musaba icumbi. Njyewe mfite akazi nkora. Hari inzu wishyura. Mfite akazi nkora. Hari iki? Mukareba aho ngaho mudo, mukareba ahangaha, murebe ibi ni byo nkora. None se ko mubigize blague kandi tugiye kuyisubiramo iyi scène ibyikubye? Ayisubiremo pe, nta yindi ihari. Ngenda yishutinga ari uko mumennye amazi ashyushye. Naba adashyushye nayo mbamenya. Banze kuyicaginga, dore ngiyo aho bacometse sha. Ndavuze byarangiye, sinzongeye kwisubiramo ko mpamvu. Coupe, thank you. Ntabwo dukopye no. Amazi bebe. Ntibaba we, director, director. Ni ibi nkora. Ngaho wowe twereke ibyo ukora bro. Ukora iki maniga? Shyiraho turebe. Ukora iki uretse amatiku n'amaprank kugira ngo urebe ko ukwezi warya? Ariko byaranze, n'ubundi byaranze. Utavuze izina ryanjye muri videwo zawe nta views wabona. Ni ukuri pe. Ko nta makuru yanjye ugira. Kutavuga Ntayo. ibintu bifatika. Biri kumara icyumweru nzi ngo waratuje, nanjye niturije, nkajya kubona nkabona views zabuze, urongera urangaruye. Uri kumbaza iki? Wandetse. Ushaka iki? Tuguhe iki? Urashaka ko twongera tugakorana ko ayo mahirwe utayabona? Ntabwo wayabona kumbona kuri platform yawe. Mwagiye N'ubu ngubu muri impamvu- prank mukareka uturimo tw'umuntu. N'ubu ngubu impamvu wagize amahirwe yo kungarura, uri gufata ugashyiraho videwo njye nakoze zarangiye na ka gapuranka mwakoze. Mwana mumbabarire, ni mwebwe mwazuye akaboze, ni mwe mwagiye mu mapuranka yanyu tutabipanze. Nimundeke munshyire hasi nikorere akazi kanjye bra. Eyo wasama people, wakwanari zanjye, mumeze neza? Nizere ko mumeze fresh cyane. Welcome back to GITV Chenko. Ngira ngo noneho hano murabona bimeze bite se? Ngiye guseka. Seka. Mbese Mwana. watangiye? Natangiye. Sibona, Seka nyine. Umva se, none se bimeze bite se? Ngo abacaca bari kunyurira bya danger. Ariko se bariya abana mufite ikihe kibazo? Wowe Mwana. tungana, mbona ungana gutya nkanjye. W'urudodo. Ubundi ni wowe, ubundi bazakunyegereza hano, ubundi ni wowe. Si wamubasha aho uriya yagukubita. Sha. Aho yagukubita. Cyakoza ku munwa we ndakeka yandusha. Umunwa se n'umunwa wabishatse ntabwo yakurusha, nuko yabaye mu biraro cyane, ntabwo yarezwe. Ambo tuje gutanga agasopo hano kuri bariya bakaritasi. Njye nje gutanga agasopo mwa bantu mwe, munshyire hasi mwana, munshyire hasi please. Mureke kuza mubeshya abanyarwanda ngo muje kunsubiza. Njye ndi kumara igihe nimereye neza, nibereye mu kazi kanjye, mwarangiza ngo muje kunsubiza, mukaza munyitwaje gusa kugira ngo mubone views mwabuze. Ngo ndi kugushuka ariko. Baranshuka rata. Ni njye wizanye iyi mihanda mani, sibyo? Ni njye wiyizanye ubundi. Ngo bari kugushuka. Ni n'ubwa mbere bambonye, undi se mwari muzi? Ubundi muvuga umuntu mutarabona. Ubwa mbere mumbonye. Ngo noneho ikintu kirenze, bivugishwa ngo barabyaye, ngo bagize gute, batazi no gufata inshingano. Njyewe umugore wanjye nguyu mwana turabana, n'umwana wanjye turi kumwe. Mwebwe abana banyu bari he? Mani, twe ntabwo turya kubera umunwa, sibyo? Ntabwo twishyurira ishuri umwana kubera twaje kuri channel. Mani, ntabwo twishyura inzu kubera twaje kuri channel. Channel yacu iri hasi, turabyemera pe, ni iri hasi ku buryo bunagaragara, ariko Ariko ntabwo byatubuza kuyizaho tuje kubasubiza mwa bakayitasi, tuje kubaha agasopo. Ntabwo ari mwe mudusubiza kuko ni mwe mwatubanje. Tuje kubaha agasopo. Kumva. Mwaratubanje, ndaza nza kubaha agasopo, nza kubahagarika. Ikindi ariko murebe akajene kaba kari kunyigererezaho. Nta nubwo mureba taille z'abantu, nta nubwo mureba imyambarire. Umuniga mbere yo kugira ahantu ajya abanza gutira imyenda, abanza gutira imyenda, mwese murabizi. Ariko aba ari aho yasaze, yigize jorokoni, yigize uwa danger, wagira ngo bro ntiyafata videwo nziza atagiye gusura abaturanyi bafite inzu nziza. Bro ntiyafata N'abandi ujya muri anniversaire agafotora amashampanye y'abana ati ngo night vibe da. Bro ntiyafata ifoto ategereye imodoka y'umuntu wari uri kwitambukira, agaragaza ko ayiturutsemo. Siko nta prank ndabona mwakoreye nko hanze, nko mu gikari gute murambona ku marido kuki? Mu muhanda, mukorera mu muhanda, mukorera ku marido kugira ngo tutabona ko amazu ahora ahinduka kubera musaba icumbi. Mwifunga ku marido mugiye gukora videwo kugira ngo ejo tutazabona inzu mwakoreyeho muhita iwanyu atariho mukoreye uyu munsi, mugakorera no mu muhanda kubera muhora mugenda musaba icumbi. Mwa bantu mwe, mwa Banyarwanda mwe, mumvane muri ibi bintu. Amatiku yanyu ntabwo bigezweho kuri njyewe. Kunyumva mani, uzi ko mushirika ubwoba. Nimutankira hasi biraba bibi kabisa. Simwe mwatangije iyi mirwano man ngo Kamushyirireho. y'abana, mugatangira kuvuga ku bintu by'abana. Man, abana baba bari hari inyuma ya kamera, sibyo? Wowe ujye uza nyine uvuge ibintu nyine tubona, sibyo? Uvuge niba n'uwo mwana umushyireho tumubone, sibyo? Bamushyiraho se? Bamukuye. Ariko mugabanye izina Cenko n'uriya mukobwa bakorana amavidewo. Iki ntabwo ndi umukobwa, sibyo? Njye ndi proud yo kuba ndi umubyeyi, ndanabyemera, sibyo? Kumva. Ndi proud yabyo. Rero mumushyire hasi. So Mwadukunze se? Dore iyi niyo famille yanjye, ngiyi famille, akira, ngiyi Ariko famille yanjye mwana. Ngaho mwe mutwereke iyanyu. Babyandi. Mwangerereze. Numvise mwivugishwa ngo mujye muvuga ngo muziga, ngo ntabwo muba muzi ngo ejo uko bizagenda. Twese kuri mu mitima yacu aho abo ejo hagereyeho turabazi, sibyo? Abo ejo hagereyeho baranigaragaza man. Barigaragaza. Nimwe mwabuze aho muba. Ngo ni akazi ngo ugira ngo nyonyonyonyo, hanyuma rwari yaza gusaba n'igihumbi kuri wowe. Bro man, ngewe ibyo nkora mwabibonye, wowe ukora iki? Hanyuma kuvuga nyine tuziga man, nta munsi muraza ngo videwo ngo aryamanye kuki utayishyiraho idarapo iyo videwo hejuru turebe? Mwana. Sibyo? Reka rero ngewe Niba kuko mbabwire. byanyabyo ufite ikizibiti kigaragaza ko ni umukene, nta kazi agira, yirirwa muri Ngo yaramfashije. Ah? Ngo yaramfashije wa mukaritasi. Ufasha We gute umuntu twaragufashije. akagusiga hasi? We twaragufashije, tugukorera platform, wigira uwa danger, urayigurisha. Uri kunyumva? Urayigurisha. Wumvaga ko ibintu uzabyishoboza. Twe twakoze team, dukora platform, abantu baratumenya, urangije wigira uwa danger. Ntimukamenyere umuntu kabisa. Wigira uwa danger, uzi ngo Murakabya. uzabyishoboza, birakunanira, ca urayigurisha. Noneho bigeze urimo uranzana mu matiku yawe, wabuze yo kwishyura inzu kuko utakoreye kuri iyo YouTube ntabwo warya, wabuze views, urimo uranyivugishwa. Tengo, tengo, ne, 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 ne. Ntabwo wakora ibintu byanyu mwana utamvuze ko nabahaye amahoro yanyu. Mwamaya yanjye, ngiye ko ndi kuza kuri kamera kukwiyama wowe. Biri kumara icyumweru nzi ngo waratuje, nanjye niturije, nkajya kubona nkabona views zabuze, urongera urangaruye. Uri kumbaza iki? Wandetse. Ushaka iki? Tugwiki? Urashaka ko twongera tugakorana, ko ayo mahirwe utayabona ntabwo wayabona kumbona kuri platform yawe. Mwagiye N'ubu ngubu muri prank mukareka uturimo tw'umunwa. N'ubu ngubu impamvu wagize amahirwe yo kungarura, uri gufata ugashyiraho videwo njye nakoze zarangiye na ka gaprank mwakoze. Mwana, mumbabarire, ni mwebwe mwazuye akaboze, ni mwe mwagiye mu maprank yanyu tutabipanze. Nimundeke munshyire hasi nikorere akazi kanjye, bra. Man, twe ntabwo turya kubera ko twagiye mu bugabo. Njye ndi umuntu w'umugabo mwana, ngenzi gufata inshingano. Umwana wanjye n'umugore wanjye turi kumwe, turabana. Mwe mwabaye inzererezi, ntimufite n'aho muba. Nimufite n'aho muba, muri inzererezi. Ejo bundi muvuye hano hafi Remera kuba ku mushuti wanyu uwa batatu, weho Derike, uwo mugore wawe na murumuna wawe ab'ijuru. Si mwabaga ku mushuti wanyu hano i Remera? Si mumuvuyeho mugeze kuri uwo mujene nsigaye mbona mukorana amavideo y'ibisirimba ngo bagire ngo cyaze muzi gucinya inkoro kabisa, muzi gucinya inkoro. Mwagiye mu bisirimba, bro, nabonye warabyinnye amaguru yendaga gucika. Biriya babyita gucinya inkoro kugira batakwirukana. Kuyobya uburari. Ugiye iburyasazi Uburari. azimira ari mbisi, azimira nzima. Naho iyo ngirwamugore wawe iba yivugisha ngo naramuteretse mwana, niba warankunze, dore reka ngutere story. Icyo gihe aba yivugisha ngo turi gushootinga filime yitwa Liza, njye nifatiraga amavideo. Nkajya kubona yaje yirukanka, ari kuvumba video zanjye, nkamureka. Uri Bya bindi kubyumva? bya kera se? Nkabona yaje yirukanka ari kuvumba video, nkamureka. Noneho sinzi umunsi nari nibereye mu rugo, njya kubona mbona Oruga arimo aranyandikira: "Bimeze bite Cenko? Ngo nizere ngo ko umeze neza, ngo nyine ngo naragukunze, ngo mbona ngo uri umusore mwiza." Wowe ubwawe, wowe ntabwo ibyo bintu wabyanditse, ntabwo ibyo bintu wabinyandikiye? Ngo yarankunze, ngabona Na ngo screenshot se tuzerekane? Ngabona ngo ndi umusore mwiza. Mwana, ntabwo aka kanya mba mbyibagiwe. Ushobora kuba wari warankunze, ukabona disi nta n'irihumye nkureba, nta n'irihumye nkureba. Ariko basi sorry, ibyo ngibyo babyita kugira gute? Kwikura mu isoni. Niba warankunze ntabwo ari bibi. Abana banyu barihe? Mwe barihe? Uretse ababyeyi banyu babagiriye impuhwe, wowe Oruga, uwo wabyaye, wowe wivugisha ngo umwana wanjye ngo niwe buzima bwanjye, ngo uramukunda. Wowe umwana wawe akwita n'izina ryawe? Wowe umwana wawe akwita Didine, ntabwo akwita mama. Ibaze icyo kintu. Didine kabisa. Ibaze icyo kintu, ngo umwana wanjye ngo niwe buzima bwanjye. Uwo murezi ngo ni Derek. Wowe umwana wabyaye uburyo wamugiyemo ntabwo umuzi, ntabwo ubuzi. Umugore wawe mwamubyaranye, si ubu navuga ko ari umugore wawe? We yaba proud se yo kuvuga ngo uri umugabo we? Ntibibaho. Ibyo wamukoze urabizi, mwana, urabizi. Nzi byinshi, urabizi, nzi ibintu byinshi. Mumbabarire mukire hasi, mwana. Nk'uko wabyivugiye, iyi YouTube channel ntabwo impemba. Rero reka gutuma ntumwanya nza kugusubiza ubwo bugambo bwawe. Gasopo baby, gasopo. Baby. Reba iriya Wenda ngurube. Umuntu w'umugabo yitwa baby gute? Reba iriya ngurube, ariko ngo narayiterese. Baby. Nyine umva, iriya ngurube ngo ni Uruga, ngo narayiterese. Njyewe nkutereta wowe? Uzabaze, ntabwo uri umwe mu bantu Barata natereta, ntabwo mwibwirire bibaho. Umubyeyi mugenzi wanjye, sibyo? Buriya man, ntugakunde kuvuga nyine umubyeyi mugenzi wawe, sibyo? Man, nta muntu uri kunshuka, ni njye wizanye hano, uri kumva? Nzanahikura ninshaka kugenda. Nta muntu n'umwe nigeze nsaba uruhushya ngo nze hano, sibyo? Narizanye, rero ni nayo mpamvu nzagira ute? Nzijyana. Muhungu wanjye mumubone, muhungu wanjye mumubone, turabana. Uba nshaka kureba ariko Mbese uwo wamukuriyemo mwana. amajwi? Eh? Genda kureba rari, uri kunyumva? Arabyemera se? Umuhungu wanjye mumubone, mwaba karitasi mwe. Eyo, what's up my people, wakwanari zanjye, mumeze neza? Nizere ko mumeze fresh cyane. Welcome back to GITV Chenko. Ngira ngo noneho hano murabona bimeze bite se? Ngiye guseka. Seka. Mbese Man. watangiye? Natangiye. Sibona. Seka nyine. Umva se, none se bimeze bite se? Ngo abacaca bari kunyurira bya danger. Ariko se bariya abana mufite ikihe kibazo wowe? Man. Tungana, mbona ungana gutya nkanjye. W'urudodo. Ubundi ni wowe, ubundi bazakunyegereza hano, ubundi ni wowe. Si wamubasha aho uriya yagukubita? Sha. Aho yagukubita. Cyakoza ku munwa we ndakeka yandusha. Umunwa se n'umunwa wabishatse ntabwo yakurusha, nuko yabaye mu biraro cyane, ntabwo yarezwe. Ambo tuje gutanga agasopo hano kuri bariya bakaritasi. Ngenje gutanga agasopo, mwa bantu mwe, munkire hasi mwana, munkire hasi please. Mureke kuza mubeshya Abanyarwanda ngo muje kunsubiza. Ngende kumara igihe nimereye neza, nibereye mu kazi kanjye, mwarangiza ngo muje kunsubiza, mukaza munyitwaje gusa kugira ngo mubone views mwabuze. Ngo ndi kugushuka ariko. Baranshuka rata. Ninjye wizanye iyi mihanda mani, sibyo? Ninjye wiyizanye. Ubundi ngo bari kugushuka. Ni n'ubwa mbere barambonye, undi se mwari muzi? Ubundi muvuga umuntu mutarabona. Ubwa mbere mumbonye. Umva noneho ikintu kirenze. Babivugishwa ngo barabyaye, ngo bagize gute, batazi no gufata inshingano. Njye umugore wanjye nguyu mwana turabana, n'umwana wanjye turi kumwe. Mwebwe abana banyu barihe? Abana banyu. Guys, iyi channel ntabwo ari iy'amatiku, ni channel yanyu, ni channel y'Abanyarwanda. Tuzajya tubireba utuvideo, yaba udufilime, yaba udupuranka, yaba utuvideo twiza. Ni ukuri pe, mudukunde, mudukore subscribe, share, like, comment, turabakunda cyane. Nubwo rwose mutubonye ari amatika bitangiye, ariko siko bizahora, ibintu byararangiye kabisa. Turabakunda cyane cyane, by'umwihariko abafana bacu kuri TikTok, muze hano. Ndi gupepera abafana bo kuri TikTok. Dramatika Nelson Mwoberezi. Ndanze. So guys, ntare zanjye, nizere ko mumeze neza, nizere ko muwariye. Mudukorere subscribe guys, mudukorere subscribe, natwe ikintu tutazahwema kubaha ni amavideo meza kandi ashyushye. We love you.